Sibyo mama, ntukagira ikibazo, ni ukuri ndagukunda mama. Yego, nkunda ko unyitaho buri gihe, ntureba umugore mwiza, ariko mama ubikora neza, ni ukuri. Niyo mpamvu nanjye ngomba kukwitaho ukamererwa neza Ariko tugutunganye ubuzima neza we. bwawe bwose. Bimeze bite? Kuri hano. Ese ko uhagaze hano ku ishuri byagenze bite? Ko ndeba utashye, barakwirukanye, habuze iki? Bimeze bite? Barakwirukanye se? Narabanyirukanye ese bakwiye ko kino cyorezo cyahagaritse ibintu byose, none batubwiye ngo dutahe, nibafungura bavuga ko tuzajya. Harya ubwo mu bintu byafunze n'amashuri arimo? N'amashuri arimo. Umva, nta kibazo. Okay, none se ko ndeba uhagaze inyuma y'urugi, fungura tujye mu rugo. Tugende mu rugo rwose. Kandi niyo mpamvu ntazaguhemukira, ni ukuri kandi. Ariko we muri mu biki? Eh? Muri mu biki? Muri mu biki mama Jose? Papa Levi, nta kibazo gihari. Ngo iki? Nta kibazo. Urimo urakorakora ku mugabo ngo nta kibazo gihari? Oya, uyu nguyu yari umushyitsi wari wadusuye. Yari yadusuye. Ugize ngo iki wowe akagabo? Ariko uzi n'ibindi. Uretse Oya, oya, oya. Oya, ujya uretse mbanze muhane. Babara, papa Levi. Ngo iki? Bihore bibakora ubwo n'iki se katazanye korona, bihorere papa. Ngo korona? Ese nta Nta korona. n'agapfukamunwa. Urabona hari korona twebwe dufite? Ibintu uvuze ari byo mukobwa wawe. Oya. Wowe turagenda tukava mu rugo nta soni, ugasigara winjiza abagabo, abashyitsi, uzi neza ko bitewe. Mama Jose, nta soni ubu ngubu ufite? Agapfukamunwa twakibagiwe, ariko nimutubabare ubutaha. Dore nk'aka ngaka, wowe uravuga icyo Papa Jose, mbabarira wakazi. utankoraho ugatsindwa n'Imana. Ese mama, urabona amashuri yahagaze, ibintu byose byahagaze, mwebwe muracyasurana, murinjiza abagabo. Urinjiza abagabo muri runo rugo nta n'isoni, ariko ntabwo uzi ko gusurana bitewe. Mugabo mwiza, wambabariye wakazi. Dore aka nako ngo karavuga. Oya. Ariko ubundi waretse nkabanza nkabakosora. Papa Jose, Papa, papa, Utankora, ntabwo utankora, nanjye utanangiye. mbyinjiremo. Reka Nanjye nkubwire ikintu. mbyinjiremo ino nzu. Reka duhamagare abashinzwe ubuzima baze babanze barebe nimba izi ngegera zidafite COVID. Nibaze badupime rwose barebe. Njye nta korona, nta Nta korona ufite? Ntayo mfite. Wanjiji wese, ubirebera he? Ntabwo bide. Ubirebera he ko utarwaye COVID cumi Njye n'icyenda? nta bicurane ndwaye. Uracyakira abantu barenga umuryango binjira mu rugo rwanjye nta n'isoni? Ubu se hari ibicurane ndwaye? Uyu nguyu Wabibonye? Dore ngo karatangara. Wabibonye ko ubu ngubu yazanye COVID-19? Bakuze n'ibindi. Reka duhamagare inzego zibishinzwe na polisi baze bite kuri zino ngegera. Hereza telefone yanjye mwanjiji. Ariko se papa Jose, wambabariye ko nakubwiye ko uyu ari umushyitsi yari yadusuye, agasanga wenda hari aho ugiye. Wanjiji wese, gusurana biremewe karicyo ndimo Ehe, reka nze mbanze mpamagare mbateze polisi mwanjiji. Wenda se wenda gusurana n'ibyo, wenda ubwo niyo makosa turi, ariko rero tubabaje Tubabarire, ntabwo bizongera. nta bicurane ndwaye. Umwana wanjye ndetse n'abandi ndebera ntiwabibonye? Uretse kandi utanyagera, mwebwe muravanwa hano na leta, nta soni gusohoka. Bagomba kuza bakaba aribo bakaba babavana aha ngaha, ntabwo warenga aha ngaha. Tubabarire rwose. Soni. Mukibunga mu ngo z'abantu, mugenda muzunguruka uko mwishakiye.